Ni abakinnyi beza, ni groupe nziza, groupe imaze iminsi irimo iratsinda. Urumva nta kigoye kirimo, morale irahari, bari gukora neza, nta mvune uretse Mamadou urwaye, sorry, Dauda. Ndibaza abandi bakinnyi bose bari hano, na Lamptey wenda utari gukora, ariko murabona ko ari kwikoresha imyitozo ye ku ruhande. Yego, byagenze gute kugira ngo Ndora abe mu ikipe ya APR? Nsanzwe ndi umukozi. Ubwo rero iyo bibaye ngombwa bakakubwira ngo urajya aha, twe niko biteye, nta kindi, aba ari akazi. Hanyuma babahaye ubuyobozi bujya kubaza mu ikipe ya APR nkuru, bwabahaye intego iki? Nk'ubusanzwe umukozi wa APR wese ahantu akora, intego iba ari imwe mu byo akora byose. Ni intsinzi, ni umurava, ni ugukora akazi bagusabye neza. So rero nta gishya banyongereyemo, nsanzwe mbizi ko mu byo nkora byose nyine umurava, intsinzi, gukora umurimo neza, ni ibyo ngibyo, nta gishya, nta gishya. Coach, navuga yuko ufashe APR mu mikino itatu ibura, ni nko kuguhamagara mu muriro, kuko urugamba rugezaho nyine mu mahina, imikino itatu nibura kugira ngo shampiyona irangire. Aho ufatiye ni ibiki ugiye gukora muri iyi mikino itatu gusa kugira ngo abakunzi ba APR bizere ko imikino itatu ugomba kuyitsinda? Njye numva nta muriro navuga ngo ndimo cyangwa umuriro twajemo. Dufite imikino itatu imbere yacu, nibyo turi kuganira na groupe, tugomba kuyikina nka finale. Twe turareba imikino itatu yacu, nta adversaire turi kureba, nta kindi kintu twitayeho, ni ukureba imikino itatu, umukino ku mukino, finale tukawukina, tukarangiza shampiyona, ubwo tukazagena ikizavamo. Abakunzi ba APR badukurikiye, ni ubuhe butumwa bagenera muri iyi mikino tugiye gukina, ndetse n'abatoza bagenzi bawe, yaba Albert ndetse na Didier Bizimana? Abakunzi ba APR ni ugushyigikira ekipe, inota rimwe ntabwo ari inota ryinshi, byose birashoboka, ndetse no kugera ku munota wa nyuma. Ni ugukomeza bakaba inyuma y'ikipe nk'uko basanzwe babikora ku munsi wa match. Natwe tugiye tubijeje ko tugiye kureba match kuri match nka finale, hanyuma tukazategereza ikizavamo. Hanyuma mbere yuko wenda dusoza, urebye uburyo wavuye mu ikipe y'Intare hanyuma ukaza mu ikipe ya APR Football Club, urihangana nkubaze kino kibazo: hari abivuga bati Ndori yego ni umutoza mwiza, aje gutoza ikipe ikomeye. Iki gitutu wowe ukimanaginga gute, cyangwa nawe wibona nkaho uri ku rwego rumwe rwo gutoza ikipe ya APR? Nta gitutu mfite, nta gitutu mfite, kuko nta na kimwe mbona cyantera igitutu. Ni akazi nsanzwe mbamo, nsanzwe nkora, nta gishya kintunguye. Icyo nsabwa ni ukuza nkakomereza abandi bari bagejeje, nkashyiramo imbaraga na bagenzi banjye, abakinnyi nabo bari tayari gushyiramo imbaraga. Ndumva nta gitutu mfite na gitoya. Yego, dusoza, imwe imikino itatu Rayon Sports barusha inota rimwe, ariko mushobora kuyitsinda igatakaza mukaba mwatwara igikombe. Nk'umutoza ubu ngubu mwiha amahirwe angana iki yo kuba mwakwegukana iki gikombe? Amahirwe twiha mbere na mbere ni ukwiha amahirwe y'uko imikino itatu isigaye yose tugomba kuyitsinda, hanyuma tuyitsinze ikaba yatakaza tugatwara igikombe, byaba ari byiza. Ariko ubu twebwe amahirwe yacu turi kwiha ni uko buri mukino wose turi imbere tugomba kuwutsinda. Urakoze cyane. Uko bivuze, tumaze igihe twitegura match ya Gorilla, ni match tuzi agaciro kayo. Gorilla ni ikipe nziza, tugomba kwitegura neza tukareba ko twabona amanota atatu. Yego, ni imyitozo kandi twabonyemo abatoza bashya babasigire. Mu myitozo yabo ya mbere wabonye ute? Ni abatoza basobanura gute? Ni abatoza twakoranye, ntabwo ari ubwa mbere dukoranye, hari n'ikindi gihe tugeze gukorana. Ni abatoza beza, ni abatoza batanga imyitozo izadufasha mu kazi kacu dufite ejo bundi kuwa gatandatu. Yego, uvuga ati ni abatoza batanga itandukaniro. Wenda ti mwanakoranye mbere, différence ni iyi? Nayo gusa ni abatoza beza. Nta différence irimo? Iyi nyine urumva iyo umutoza atoza ahantu akaza bakamugirira icyizere cyo kuza gutoza indi ekipe hano, hari icyo aba afite muri we rero. Muri rusange abatoza musanzwe baragiye, haje abashyashya. Muri mu rugamba rwa shampiyona harabura imikino itatu, mugiye kujya kuri Gorilla, muzava kuri Gorilla mukine na Muhazi, mujye kuyisura, musoreze ku ikipe ya Musanze. Ni match eshatu mugiye gukora gute nk'abakinnyi muri groupe nyine, n'iyo groupe y'abatoza bashyashya nyine mutatangiranye saison, nka kapiteni nyine ni match mugiye kwitegura gute, ko ari match zitoroshye? Hagati yanyu na Rayon Sport harimo inota rimwe. Ni match mugiye kwitegura gute muri rusange, kuko shampiyona iri hafi kurangira? Nk'uko bivuze, tugiye guhera kuri match ya Gorilla kuwa gatandatu, dukurikizeho ndumva ari Muhazi, dusoreze kuri Musanze i Kigali. Ni match tugiye kwitegura neza. Abakinnyi ni abasanzwe, sibye nyine muri staff byahindutse, namwe murabizi, ariko nabo bagomba kuzana ubumenyi bwabo bakabudusangiza, tugashyira hamwe nka team, nka groupe, tukareba ko iyi mikino itatu twayitwaramo neza, tukareba ko twagera ku ntego y'igikombe. Yego, wenda ukigaruka aho ngaho, wenda ati n'abatoza beza, ariko no mu buryo bw'imitoreze haburaga imikino itatu gusa, nta buryo wenda nk'abakinnyi bubafekiteho cyangwa se bubazamure courage ku bugene, ndavuga ku bigendanye n'imikinire? Oya, ndakeka abatoza baje abenshi barega imikinire yacu, rero urumva hari ubumenyi bwabo bagiye kuzana, nabo bagafatira aho byari bigeze, ku buryo ino mikino itatu tugomba kwitwaramo neza tukabona résultat. Abafana ba APR bashobora kuba bafite ubwoba, bavuga bati: "Rayon Sport si ubu tuzayicaho." Wababwira iki guhera kuri uyu wa gatandatu abafana ba APR badukurikiye? Icyo nabwira abafana ba APR, si bacika intege, hasigaye imikino itatu, tugomba kurwana paka ku munota wa nyuma. Kandi intego nabo, intego mu mutwe bafite ni igikombe, kandi natwe ni igikombe, kandi nicyo dukinira, kandi rero tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo turebe ko twagena icyo gikombe koko. Turabyizeye neza ko tuzahangana paka kugeza ku munota wa nyuma, tukareba ko twagirana kino gikombe, kandi kirakenewe. Dusoza, ubona mwe gukurikiza uko course imeze, mwiha nk'amahirwe angana ki ku buryo muvuga ati wenda igikombe cya shampiyona mwagitwara? Icyo nakubwira cyo, ikipe ituri imbere turusha inota rimwe, nabo bafite imikino itatu nk'iyo dufite, rero tugomba guhangana paka ku munota wa nyuma tukayitsinda, ubundi tuzareba nyuma y'izo match zirangiye, ubwo uko bizagenda n'Imana ibizi. Murakoze cyane. Murakoze.